turabashuje inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu, tubahaye ikaze no mu kiganiro cy'uyu munsi, aho tugiye kuganira n'abatumirwa nza kubereka mu kanya ku gikunze kugarukwaho na bamwe mu banyarwanda, aho iyo bashubije inyuma amaso bareba ku mateka yabo bavuga batari ku bundi kuki koko byemewe ko u Rwanda rugira gutya mu gihe cya ya masezerano y'inama mpuzamahanga yabereye i Berlin mu gihugu cy'Ubudage mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani n'ine n'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na gatanu, aho imipaka yakatakaswe ku mugabane wa Afurika ndetse u Rwanda rukaba hari igice rwashoboraga kuba uyu munsi rufite, ariko icyo gice kikaba giherereye ku gihugu cya Uganda ndetse hakaba hari n'igice giherereye ku gihugu cya Congo haje kuba Zaire, ubu akaba ari Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Bakaba banibaza bati ubwo se nk'abaturage bakatiweho iyo mipaka gutyo ntihariho abari bafitanye n'amasano, bamwe bagiye hakurya abandi hakuno mu bihugu bibiri bitandukanye kandi basa nkaho nyine bakoze umuryango umwe. Abandi bakongera bati ese muri ako karere kari u Rwanda rurimo ntihariho abantu bahuriye ku rurimi rw'Ikinyarwanda, ubwo abo ngabo bose ntibashoboraga kuba bahuriye ku gihugu kimwe kinarenze uko tubona icy'uyu munsi. Abandi bagatanga urugero bati u Rwanda n'u Burundi ko bahuje byinshi birimo ururimi rujya gusa neza neza neza, harimo n'imico bashobora kuba bahuje, ubwo koko byari ngombwa kuba biba ibihugu bibiri. Icyo rero hakaba hari abageraho bakavuga bati kuba bimeze gutyo bishobora no kuba ari bimwe mu biteza ubushyamirane n'ibibazo bya kariya karere bikomeje na n'ubu. Isaba ibyibazaho ni ukwibeshya. Muri aka kanya tugiye kubiganiraho duhereye ko umwe mu batumirwa yafashe umwanya we atangaza icyo abitekerezaho, anavuga yuko abona rwose ibyo bintu bikwiye gusubirwamo, akavuga ko byakorwa mu nzira y'amahoro. Ariko se birashoboka? Turamubaza ibibazo agira uko abisubiza, ndetse ikiganiro cy'uyu munsi ntabwo kiri busubize byose, ahubwo turasaba yuko n'abashaka kuzagira icyo babivugaho binonosoye twazashaka ikindi gihe tukaba twabigarukaho. Abatumirwa bacu rero b'uyu munsi, mpereye ku wagize icyo nyine agaragaza anabitangaza kuri chaîne ya YouTube, Norbert Muhire, turagusuhuje. Uraho urakomeye? Uri mu gihugu cya Suède muri iki gihe? Muraho neza Jean Claude Murindahabi, ndabashuje amahoro y'Imana abandi namwe. Ya, urakoze cyane. Ni wowe rero muri iyi minsi wagize icyo uvuga kijyanye n'ibyo bamwe bibaza bavuga batese koko u Rwanda n'Abanyarwanda aho ntirwashoboraga kuba rurenze uko abantu barubona muri iki gihe. Ibyo ngibyo wabyibajijeho, uvuga ko ubona iyo mipaka yo hagana mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo inani na kane ko ibihugu byo muri kariya karere ndetse n'amahanga yakoronije kariya karere yari hakwiye kureba ukuntu yabigarukaho. Hari ababibona nk'indoto, hari ababibona nk'inzozi, hari ababibona nk'ibintu bidashoboka bitanakwiye, kubera ko hari abatekereza ko byateza ibibazo. Ibyo turabikubazaho, ndetse umutumirwa dufite ubu ngubu wa kabiri akaba ari Kagwigwi Ndamukunda Nsaba. Turagusuhuje, nawe uri muri Afurika mu gihugu cya Zambia. Wakoze rwose nawe kwitabira ubutumire. Uraho urakomeye? Muraho neza Murindahabi, muraho mugenzi wanjye tugiye gufatanya muri kino kiganiro n'iz'urugero. Nanjye nabasuhuje cyane. Ubwo kandi nkaboneraho no gusuhuza n'abari bukurikirane kino kiganiro. Murakoze mwembi rwose. Dushimire n'abakurikiye kino kiganiro, turizera yuko mu gutega amatwi nabo bazagira ibyo bungura ku bijyanye n'iyi ngingo nge navuga ko itoroshye, ariko tukaba tugiye kukubaza ibibazo. Kagwigwi Ndamukunda Nsaba nawe ashobora kuba hari ibyo ari bukubaze cyangwa ari bukunganireho ku byo watangaje. Norbert Muhire, bamwe babashije kubona video yawe y'iminota irenga 40 aho
wagiye uvuga ko ubona ibintu byari bikwiye gusubirwamo. Ugiye gufata rero iminota 10 maze muri make ubwira abantu icyo wicaye ugatekereza ku bijyanye n'uko ubona imiterere y'u Rwanda muri kariya karere, noneho tube twakubaza ibibazo twumva uko bisubiza, kuko nabikomojeho mvuga ko nge mu ikubitiro mbona ibyo watangaje, ibyo uvuga ari indoto, ibintu bidashoboka, bishobora no guteza ibibazo washaka kubishakiraho ibisubizo. Ijambo rero ni iryawe, iminota 10 gusa, hanyuma tukubaza ibibazo. Mushimire Murindahabi, nshimire mbonero nasuze n'abanyarwanda bose aho bari hose. Nibyo koko kwitariki bishobotse wakongera ijwi kugira ngo abantu bakeneye kukumva cyane, bishobotse rwose wakongera ijwi. Nibagiye kuvuga ko wabaye umunyamakuru, nibagiye kuvuga ko hari gahunda nyinshi wakoze zituma uri umuntu usanzwe umenyereye byo kuvugira imbere y'abantu. Nuko wenda ngira ngo intebe yawe iri kure cyane ya mikro, ubwo ngubwo rwose ugerageze wongera ijwi, bityo tubashe kukumva neza, abadukurikiye babashe kukumva neza, kuko ibyo ugiye gusobanura ni ibintu bikomeye. Hasigaye tuze kukubaza twamaze kukumva neza. Murakoze Jean Claude Murindahabi, ngira ngo noneho muranyumva neza. Turakumva neza. Reka mbanze ngusuhuze nkwifuriza amahoro y'Imana, ndetse na mugenzi wanjye ndamukunda, ndetse nsuhuze n'abanyarwanda bose muri rusange mbifurize amahoro y'Imana. Nibyo koko ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu, ni ukwezi dusoje muri uyu mwaka 2021, nashyize ahagaragara ibaruwa 8. Izi baruwa rero zagenewe ibihugu n'abaturage b'ibyo bihugu, mu rwego rwo kugira ngo abanyarwanda ndetse n'ibyo bihugu dufatanye mu gukosora amateka ataragenze neza. Ariko naboneho n'umwanya wo gushimira ibihugu byose byagize uruhare mu kubaka u Rwanda n'abanyarwanda. Ubwo rero ntabwo navuga yuko ari umushinga, ahubwo ni n'igitekerezo natangiye gushyira mu bikorwa, kuko iyo biza kuba umushinga gusa ntabwo nari guhita nkumenyesha abo bireba. Ni ukuvuga ngo ni igitekerezo natangiye no gushyira mu bikorwa. Niyo mpamvu nasohoye izo baruwa 8 mpita nzigenera nzishyikiriza abo bireba bose. Ku ikubitiro, ibaruwa ya mbere nayandikiye abanyarwanda n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Muri iyi baruwa ngaragaza amateka yaranze u Rwanda, ubutegetsi bwaranze u Rwanda, n'uruhare bwagiye bugira mu gusenya u Rwanda n'abanyarwanda. Navuze uruhare rw'abanyiginya, uruhare rwa Repubulika ya mbere na Repubulika ya kabiri, ndetse mvuga n'uruhare rwa FPR inkotanyi iriho ubu ngubu. Buri cyiciro nkagenda ngaragaza amakosa cyagiye gikora. Noneho muri iyi baruwa kandi nanagaragaje n'icyakorwa kugira ngo ibi bibazo byose byagwiriye u Rwanda n'abanyarwanda bikosoke. Ikindi kandi muri iyi baruwa yagenewe abanyarwanda, nagaragaje nanone igihugu gishya abanyarwanda bategerejwe kuzinjiramo, uko kizaba giteye, aho kizaba kigizwe n'intara 4. Hanyuma nyuma y'iyi baruwa yagenewe abanyarwanda, nanageneye ibaruwa abaturanyi b'Abarundi, nabo mfata nk'abavandimwe bacu. Nayibageneye kubera yuko nasanze tubayeho mu buryo butandukanye n'ibihugu bibiri, nyamara inkomoko yacu nasanze ari imwe, bityo ko atari igihe cyo kugira ngo buri wese abukwe, ahubwo ko ari igihe cyo kugira ngo twunge ubumwe, tubane nk'igihugu kimwe. Kandi noneho Abarundi bari barataye igihugu cyabo cy'u Rwanda bumve ko bahawe uburenganzira bwo kugaruka muri gakondo yabo. Nabo Abarundi nabageneye kopi ya gahunda y'igihugu gishya twifuza kuzabanamo n'abaturanyi bacu b'Abarundi. Hanyuma indi baruwa ya gatatu nayigeneye abaturanyi bacu nabo b'Abagande ndetse n'ubutegetsi bwabo. Muri ibaruwa y'Ubugande ikintu nagaragaje
nagaragaje ko hari igice cyahoze ari icy'u Rwanda, noneho icyo gice kikaba cyaratwawe n'Abongereza bakagifata bakacyomeka ku Bugande, kandi nta Mugande ubigizemo uruhare. Bityo icyo kintu cyakozwe n'abanyamahanga kugeza magingo yakaba hashize imyaka irenga 100, harimo amakimbirane hagati y'impande zombi, ndetse ku ruhande rw'Abagande no ku ruhande rw'Abanyarwanda ari twe dukomeje kubihomberamo, kandi ababikoze bikomeje kubaha inyungu. Ibaruwa yindi ya 4 ni ibaruwa nageneye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nacyo ni igihugu cy'abaturanyi. Iki gihugu nacyo umuntu yavuga ko amateka yacyo nacyo ntabwo ari abanyekongo nyirizina bafashe ubutaka bw'u Rwanda, ahubwo ni Ububiligi, abakoloni b'Ababiligi batwaye igice cy'u Rwanda bakacyomeka kuri Kongo bari bafite mu biganza. Ntabwo yenda aka kanya mpita njya mu ngaruka, ariko nabo nkaba narabandikiye ibaruwa ngira ngo nabo batekereze kuri icyo kintu cy'uburyo igihugu cya Kongo gikomeje kubaho mu buryo bw'umutekano muke, kandi inkomoko nyamukuru y'ikibazo ari aho ngaho. Bityo nkaba naragira ngo ngaragarize abanyekongo nyirizina ikibazo aho gikomoka, bityo kugira ngo dufatanye tugikosore tukirandure burundu. Ibaruwa yindi ya 5 nayandikiye igihugu cy'Ububiligi. Igihugu cy'Ububiligi rwari mu rwego rwo kugira ngo ndumenyeshe uruhare rwabo mu gusenya u Rwanda n'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo Ububiligi nibwo bwafashe igice cy'u Rwanda bukijyana kuri Kongo, nyamara bwari buzi neza ingaruka bizabyara. Icya mbere, bwasize icyuho aho bukuye icyo gice, ariko kandi bunajya kurema ikibazo kizavuka nyuma y'imyaka runaka. Nasabye rero igihugu cy'Ububiligi ko cyagira uruhare mu gukemura ibyo cyagizemo uruhare, u Rwanda rugasubirana ubutaka bwarwo. Hanyuma indi baruwa nayo yandikiwe Abadage. Abadage nabo nibo navuga ko aribo babaye intandaro y'ibibazo byatejwe n'abakoloni, kuko bageze mu Rwanda bambura ubutegetsi bw'u Rwanda ububasha. Ibi rero nibyo byahaye icyuho cyo kuba ibice by'u Rwanda byatwarwa n'ibyo bihugu, byajya kuri ibyo bihugu by'abanyamahanga. Indi baruwa ni ibaruwa yandikiwe Umuryango w'Abibumbye. Muri ibaruwa y'Umuryango w'Abibumbye nagaragarije Umuryango w'Abibumbye inshingano zawo, mbereka nubwo bafite inshingano zo kubungabunga amahoro no kugarura umutekano, nyamara barebera ibihugu biri muri uyu muryango akarengane byagiye bikorera u Rwanda n'Abanyarwanda. Aha ngaha bagaragariza mpereye ku gihugu cy'Ubudage ukuntu cyaciye imbaraga ubutegetsi bw'ubwami mu Rwanda, bikaba intandaro yo kuba u Rwanda rwatakaza ibice byarwo. Muri iyi baruwa nandikiye Umuryango w'Abibumbye nkomereza ku gihugu cy'Ububiligi, aho Ububiligi mbereka uruhare rw'Ububiligi mu gufata ubutaka bw'u Rwanda bakabwomeka kuri Kongo. Hanyuma nkabereka uruhare rw'igihugu cy'Ubwongereza mu gufata ubutaka bw'u Rwanda bakabwomeka ku Bugande. Mbereka kandi n'uruhare rw'igihugu cy'Ubufaransa, aho Ubufaransa bwafashije Repubulika ya kabiri, kandi bukirengagiza yuko iyo repubulika yahesheje Abanyarwanda ishyanga, ndetse iyo Repubulika ya kabiri yayobowe na Perezida Juvenal Habyarimana ikaba yarateguye kandi igashyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi. Ubufaransa rero bwakomeje gutera inkunga ubu butegetsi, bwirengagije ibyo bubona bukorwa n'ubwo butegetsi. Hanyuma ikindi navuga ni nk'uruhare rw'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ubwongereza. Ibi bihugu byashyigikiye FPR Inkotanyi mu gufata ubutegetsi, nyamara hari uruhare FPR yagize mu kwica abaturage bo mu bwoko bw'Abahutu. Umuntu yavuga ko nayo ari jenoside, kuko ni ubwicanyi bwaje bugenderewe n'abaturage b'ubwoko bw'Abahutu,
byakozwe mu Rwanda bikorwa muri Congo, ndetse ubutegetsi bwa FPR bwarakomeje bunica abatavuga rumwe nabwo, bo mu bwoko bahuje ubwoko ariko badahuje ibitekerezo mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ibi byose abategetsi ba Leta Zunze Ubumwe n'ab'Ubwongereza barabirebeye ndetse bakarengaho bagatera inkunga ubu butegetsi. Ibaruwa rero nasorejeho ni ibaruwa ireba amadini n'amatorero. Iyi baruwa nagaragaje uruhare rw'amadini narwo mu gusenya umuryango nyarwanda no kuyobya abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bw'Imana bugamije kujijura abaturage no kubakura mu bibi bukabereka inzira nziza, aho kugira ngo rero batwigishe kuva mu byaha, batwereke Imana imwe rukumbi ngo abe tuyoboka, ahubwo wabaye umwanya wo kuducamo ibice. Kugira ngo nagaragaje ubwinshi bw'amadini yemera Kristu, nerekana hari n'amadini menshi yashinzwe kubera intumwa y'Imana Muhammad, nyamara uko kwicamo ibice yaba Kristu yaba Muhammad, Imana bakoreraga n'imwe bose. Aho kugira ngo tuyoboke iyo Mana batwigishije, ahubwo twayobotse abo yagiye ituma. Ni mu rwego natanze urugero rwa Bikira Mariya abonekera i Kibeho. Hari abantu bahisemo kwiyitirira aba Mariya, kandi Mariya yaraje azanye ubutumwa abanyarwanda. Ubwo rero ngasanga hari ikintu kitanoze mu iyobokamana, nerekana ko uko amadini agenda yiyongera niko ibyaha nabyo bigenda byiyongera, bityo nkaba mbona yuko amadini atarimo aranoza inshingano zayo, bityo ko bikwiye gukosorwa. Ndumva naba mvuze kuri ibyo ngibyo. Murakoze. Izo baruwa ari 8 ngerageje kuzivuga mu ncamake. Urakoze cyane Norbert Muhire kuri iyo ncamake udukoreye, kugira ngo abantu bumve ibyo uherutse gutangaza. Benshi bikaba byaratubereye urujijo, abandi turavuga tuti biriya bintu avuga bishoboka bite. Ubwo rero mbere y'uko mu kanya Kagwigwi ndamukunda nsaba afata ijambo akagira icyo abivugaho, mbere kandi y'uko koko tukubaza ibibazo bitugaragarira, y'ibyo tubona bitugaragarira nk'ibidashoboka, ndagira ngo ubanze utubwire mbere ya byose, uyu mushinga udasanzwe wawutekerejeho ufatanyije nande? Ni wowe wenyine? Hanyuma muri video wakoze hari abo uvuga ubona bagira uruhare uru n'uru mu gihe uwo mushinga wazaba uri gushyirwa mu bikorwa? Ni umushinga udasanzwe, wabanje kubabaza mbere yo kubashyira mu byo watangaje? Reka tube duhereye aho ngaho Norbert Muhire. Murakoze cyane ku bw'icyo kibazo. Uyu mushinga ntabwo navuga ko ari umushinga mfatanyije n'undi muntu uwo ari we wese. Ni ibintu byagiye binzamo buhoro buhoro, ariko noneho navuga ko bikomoka ku gitekerezo kuva mu bwana bwanjye. Twiga amateka, nababazwaga cyane n'uko u Rwanda rwari ruteye n'uburyo ubutaka bw'u Rwanda bwatwawe. Ni igitekerezo rero nakuranye nibaza impamvu ubutaka bw'u Rwanda aho bugarukira atariho bwakabaye bugarukira. Ariko maze kugera muri bihugu byo hanze nibwo nagize ikintu kijyanye n'iyerekwa, ndetse nza kuhabwa n'ubutumwa. Ndabivuga mu buryo bubiri. Nagize iyerekwa mpabwa ngira urugamba. Mu iyerekwa nagize urugamba rwo mu mwuka, nagiye mu rugamba rwo mu mwuka, ngira iyerekwa y'intambara nari ndimo ndarwana mu mwuka. Hanyuma iyo ntambara nahawe intwaro ebyiri zo kuyirwana. Nahawe icyuma mpabwa n'ikanya. Nibyo narwanishije urwo rugamba, icyuma n'ikanya. Ibyo bintu nafashe igihe mbitekerezaho, ariko
nyuma nza kumva ijwi rimbwira ngo icyuma ni ukuri, icyuma gihwanye n'ukuri. Ndakubisesengura nsanga koko icyuma ari ukuri, kandi koko ukuri kuraryana, ndetse ukuri ukubwiye kuramurya gusumba kuba wanamutera hari n'icyuma. Ngira ngo buri munyarwanda wese muzi uko umuntu yitwara iyo abwiwe ukuri, akenshi ukuri kuraryana. Hanyuma intwaro ya kabiri nahawe muri urwo rugamba rw'umukanagize ni ikanya. Ikanya ni ikintu cyangoye cyane kumenya igisobanuro cyacyo. Nza gufata igihe mbitekerezaho, ndetse mfata n'umwanya ndabisengera, ariko nkomeje kubisengera naje guhabwa umurongo wo muri Bibiliya, ni nawo nasorejeho ntangaza buno butumwa bwo kuwa 23 Kamena. Ni umurongo wo muri Ezekiyeli 37:15 kugera kuri 28. Ngira ngo n'abadukurikiye baza gufata Bibiliya bagasoma. Ikanya murayibona igera amenyo 4, ariko ayo menyo 4 niyo akora ikanya imwe. Bigahura rero n'ubwo butumwa bwo muri Ezekiyeli. Abaza gufata Bibiliya bagasoma barahita babona koko iyo kanya igisobanuro cyayo ari uwo murongo wo muri Ezekiyeli 37:15 kujya kuri 28. Hanyuma ikindi wambaje se abantu washyizemo warababwiye ntiwababwiye bimeze bite? Abantu nashyizemo muri gahunda y'igihugu gishya tugomba gufatanya, nta nubwo ari nabo bonyine, ahubwo abo tugomba gufatanya ni buri munyarwanda wese uzumva ko iki gitekerezo akiyumvishemo kimureba, kuko kubaka u Rwanda ntabwo ari ibyanjye, ntabwo ari ibyawe, ni ibya buri muntu wese wifuza ko igihugu cye kiba igihugu kizima, igihugu kigira iterambere, igihugu buri wese yiyumvamo. Nahereye kuri Padiri Nahimana na guverinoma ye, kubera ko ni abantu bashyize hamwe. Narebye umurongo barimo nemeranyaho nabo, nsanga ari wo murongo ngomba kugendanamo nabo. Uwo murongo nta wundi, bafite umurongo nakunze, umurongo wo gufashanya no kumenya ibibazo by'Abanyarwanda. Akaba ari muri urwo rwego nasanze ari abantu bashyize hamwe, kandi n'ubundi basanzwe bafite uwo mutima wo gufasha Abanyarwanda. Nsanga rero ari abantu umuntu yakwegera akabashyigikira, ngasaba na buri muntu wese kuba yabashyigikira. Noneho tukabaha inshingano zo kugira ngo umunyarwanda wese, dufite Abanyarwanda bari mu bihugu, bahungiye mu bihugu bya Congo, mu bihugu bya Zambia, Mozambique ndetse na Malawi, bari mu nkambi batabayeho neza, badafite umwambaro. Nkaba nsanga guverinoma Padiri Nahimana twayifashisha tukayiha ubushobozi bushoboka, maze ikagera kuri abo Banyarwanda, ndetse nanongeyeho yuko badakwiye kurenza uyu mwaka. Iyo uri kuvuga unyemerere nguce mu ijambo, uri kuvuga ngo tukayiha ubushobozi, tukayiha inshingano, urumva ko wowe wasobanuye ko ni wowe wenyine watekereje ibi bintu, ahubwo kuki utabanje wenda ngo ubyoherereze abantu benshi bashoboka, ubitangaze, noneho urebe usaba abantu baba babona ko hari icyo byafashaho Abanyarwanda n'abatuye kariya karere, noneho ubone uko babyakiriye, ubone kuvuga uti hari abo mbona babyakiriye, uvuge ko utangiranye nabo. Kuki utabikoze muri ubwo buryo, wowe ugahita ahubwo wowe ari wowe usa nkaho abantu washyize muri wa mushinga, muri ya gahunda, aho kugira ngo ubanze uyisobanure, noneho usaba abantu yuko bayitabira, noneho niba bumva koko hari icyo yafasha abantu babe bayitabira koko. Nicyo ngira ngo usobanure, kuko by'abantu twaratangaye twumvise yuko usa nkaho ubivuga nkaho tubiziranyeho kandi tutabiziranyeho. Nibyo koko, ni ikibazo cyiza. Ni ukuvuga ngo muri njyewe hari ibikorwa mbona yuko biba bikwiye kwicaraho abantu bakabiganiraho,
ariko hari n'ibikorwa mba mbona ari ubuzima bwacu bwa buri munsi twakabaye tubamo. Ni ukuvuga ngo nk'igikorwa cyo gufashanya, cyo kuvuga ngo tujye gufasha abantu bambaye ubusa tubambike, ntekereza ko muri ngewe n'ubundi ni inshingano za buri muntu, za buri kiremwa muntu cyo gufasha umuntu wese wambaye ubusa. Akaba ariyo mpamvu njya kubivuga, nabonaga ko atari ibintu yaba padiri n'undi wese byamuremerera, kuko ntabwo ari ibintu mbona ko wenda byamuhungabanyiriza umutekano, bityo bikaba bisaba ubwitonzi buhambaye. Nabonaga ko ari ikintu gisanzwe gufashanya, ntabwo bigira isaha, ntabwo bigira igihe, ntabwo bisaba matematike nyinshi cyangwa se imibare myinshi yo kuba umuntu yatekereza. Ni ukuvuga ngo amikoro y'umuntu, ndetse nari mfite n'uburyo mpita mporopoza, kuko muri kamere yanjye ngewe ubundi ntabwo ngira ikintu cyo gutinda mu nzira. Ni ukuvuga ngo ndi diregite, no kuvuga ngo icyo mbona kigomba gukorwa ntabwo nirirwa nikurura, ndagikora nkagiha umurongo nkagikora. Ni muri uwo murongo nabonaga ko birashoboka ko ushobora kuba udafite n'ubushobozi. Navuga ko tanga igitekerezo cyo kuba niba ufite imyambaro 3 ushobora gufata umwe, tugategura ahantu twajya tuyikusanyiriza, ikagera kwa padiri agafunga amakontineri, akoherereza abantu bakambara nabo bakikwiza. Ahubwo nkurikije uno mushinga wawe ukuntu ari mugari, nubwo ngewe mubona nk'ibyo mu gifaransa bita itopi, ibintu mbese biba kugira ngo uvuge ngo byajya mu bikorwa, ariko kubera ko wemera Imana, ngira ngo ahari wowe urabona ko ari ibitangaza Imana izakora, ngira ngo nuko nguko hari ubibona. Kuki noneho utavuze uti mpamagariye abantu bose hamwe? Hari abo wese uvuga ngo nkabakanaka, ugasa nkaho niyo cyo navugaga mu kanya, ugasa ku buryo hari n'abibwiye ngo babiziranyeho, kandi byahe byo ukajya urabyisobanuye ko ntawe wigeze ugira icyo ubwira, ibintu witekerejeho ubwawe. Kuki utavuze uti amashyaka hava akagera, sosiyete sivile, abanyarwanda bose aho bava bakagera, uti ibi bibashyize mu maboko, nimugire icyo mubibyaza niba mubona hari icyavamo? Kuki utabigenje gutya? Uwo murongo mu nyandiko irimo ku ngingo ya 5, aho mvuga ngo abanyarwanda mu bumenyi n'ubushobozi bafite barasabwa kwitegura kubaka igihugu gishya. Mu bumenyi n'ubushobozi bafite barasabwa kwitegura kubaka igihugu gishya. Narabisobanuye. Noneho rero reka mbere yuko nongera kugira ikindi mbaza, reka tubanze twumve icyo Kagwigwi Ndamukunda Nsaba icyo abivugaho, kuko yaguteze amatwi, ndetse n'ibyo watangaje mbere nabyo yabiteze amatwi. Ijambo ni iryawe Kagwigwi. Reka nongere mbasuhuze, hanyuma mbwire uwo mugabo mwiza urugero ko mu by'ukuri kimwe mu bintu tubona kimwe kandi duhuje n'abanyarwanda benshi, ni uko nta muntu n'umwe utabona ko ingano u Rwanda rufite uyigereranyije n'umubare w'abaturage u Rwanda rufite cyangwa se ruzagira mu minsi iri imbere, ni kimwe mu bibazo bikomeye cyane bikomereye u Rwanda. Ibyo nkanabishingira ko na leta ya Habyarimana yari yaragerageje kureba uko yakumvikana n'ibihugu runaka ngo bibe byaha abanyarwanda ubutaka. Bivuga ko nawe yari yarashoboye kubona ko ikibazo cy'ubutaka ku banyarwanda ari umutwaro uremereye cyane. Nasomye ejo bundi inkuru yanditswe n'Igihe, burya kugira ngo uzabone ibintu Igihe gishima cyangwa se leta ya FPR ishima leta ya Habyarimana, ni ibintu bidakunze kubaho, ariko ukurikije uko iyo nkuru yanditswe wabonaga ko bashimaga cyangwa se bagaragazaga ko hari ukuntu Habyarimana yari yagerageje kuba yakemura ikibazo kiremereye, kuko inkuru itangira ivuga iti ikibazo cy'ubutaka ku banyarwanda ni ikibazo gikomeye cyane ku buryo cyagonze cyangwa kikabera ingorabahizi na leta zabanje. Nuko iyo nkuru yari kugira itangire ibivuga. Muri rusange rero
dufite agahugu gafite abaturage benshi cyane ariko gato. Hano mu bihugu tugiye turimo hari ukuntu abantu baba badashaka kuvuga u Rwanda wenda biganirira kumva baravuze bati mu kadomo. Ikintu bisobanuye akadomo ni ukumvikanisha ko ari akantu gato. Kandi buriya ngewe nanarebye neza mu bintu bike cyane nshobora kuba njya kubona kimwe na FPR, harimo na politike mbona wenda uretse ko uko ibikora cyangwa uko mbona yakabikoze, wenda harimo uburyo bushobora kuzagira ingaruka zikomeye ku banyarwanda. Ariko kimwe mu bintu njye numva nshyigikira ni igitekerezo icyo ari cyo cyose cyatuma ubutaka abanyarwanda bari bafite babusubirana. Kimwe na Norbert rero ndabanza kumwiseguraho kuko ngewe iyo umuntu avuze ko agiye mu bintu by'umwuka, yarwanya intambara z'umwuka n'ibiki, ibyo ntabwo nkunze kubyinjiramo, simbyemera ntabwo nirirwa nce ku ruhande ngo, ariko ubwo nyine ubwo abyemera n'izo ntambara ze ntabwo ndi bubijyemo cyane. Ikintu nashaka kuvuga ni iki ngiki: iyi mipaka yashyizweho ikaba ariyo mipaka yemewe mu rwego mpuzamahanga. Ubu ngubu ni ahantu henshi tuzi na n'ubu ngubu ibihugu birwanira iyo mipaka. Kuri iki gihe rero imipaka yemewe mu rwego mpuzamahanga, kandi ibihugu byagiye bihabwa ubwo butaka bikaba bitagaragaza cyangwa ntashobora kubona uburyo na bumwe byakwemera guhara ubutaka byahawe ku rwego rwemewe n'amategeko, kereka intambara yonyine. Ni uko mbibona, kuko kuza ukabwira Uganda, buriya igihugu gikomeye cyane cyadutwaye ubutaka bunini ni igihugu cya Uganda, kuko urebye mu watsiye uko u Rwanda rwanganaga, igice kinini cyane kinini cyagiye i Bugande. Harimo igice cyitwaga Ndorwa, igice kinini cyane rwose, kuko umwami w'u Rwanda yari yaraguye mu Rwanda aragenda agera ku kiyaga. Abantu bashobora kwifashisha amakarita bakareba ikiyaga cyitwa Lake Albert aho kiri ubu ngubu. Ari n'ikiyaga cyavumbuwemo umutungo kamere wa peteroli. Kiriya kiyaga cyari icy'u Rwanda kuko cyari gifite n'izina ry'u Rwanda, cyitwaga Lake Rwicanzige. Kuva ku Rwanda kuzagera kuri Rwicanzige ubwaho ni ahantu kure cyane, ku buryo bajya batera urwenya ukuntu umwami agaruka avuye gufata aho hantu bari barayobye bakayoborwa aho u Rwanda ruri, bakazagera gutya rimwe bakabona ikirunga cya Muhabura, barihebye barakubititse barayobewe inzira izabagarura iwabo. Umwami abonye Muhabura arishima ati yo dore disi cya kirunga cy'iwacu, ati dore ngaho ari iwacu mu Rwanda. Ni ahantu kure cyane kuko cyari fata Ndorwa, ufate icyitwaga Ubufumbira, ufate ni ibice binini cyane byashyizwe ku Bugande. Ngaho noneho ngwino wicarane n'Ubugande babwira uti nyaboneka nimudusubize aha. Ndumva hari bya bindi bavuze ngo ni ukurota ntabwo ibyo bintu bishoboka, ntabwo Abagande bashobora kubyemera. Kandi nanone kugira ngo umuntu avuge ngo harabaho intambara yo kongera kwisubiza aho hantu, sinzi niba kuri iki gihe, kuko ibihugu byinshi bifite icyo kibazo. Bifite icyo kibazo ku buryo ONU idashobora kwemera ko cyangwa guha umugisha cyangwa gufasha amakimbirane ajyanye n'ibyo bintu, kuko baramutse bemeye gushyigikira agace kamwe bakwisanga ku isi yose intambara nk'izo ngizo zivutse ari nyinshi cyane. Bityo rero ku bwanjye kumva ko iki kibazo kizagira igihe kigakemuka, sinzi niba wenda hazabaho intambara. Iyo ntambara nayo ntabona ko izashyigikirwa. Icyakora nanjye nkaba ndi mu bantu bababazwa n'ingano ingana gutyo y'ako gahugu, mu gihe bigaragara ko kandi cyari igihugu kinini cyisanzuye. Ariko ndibuka ko hari umugabo bita Musenyeri Classe bamaze kumwereka umushinga w'uko igihugu cy'u Rwanda bagiye kukigabanyamo kabiri,
ari mu bantu bagaragaje bati ibi bintu bizagira ingaruka nini cyane kuri bano bantu, ni agahugu mugize gatoya kandi k'abantu bakunda kurwana, ku buryo kubaciramo igihugu mo kabiri mbona bizagira ingaruka z'igihe kirekire. Ni izo ngaruka rero nizo zizi tuba turimo, ariko uburyo Norbert abivuga, arabivuga nyine nk'umuntu uri mu ntambara z'umwuka, zo kugenda ukabwira abagande ngo nyaboneka ari muzisubize. Ibyo bintu ntibishoboka rwose bwana Norbert. Kubwira abakongomani ati nimudusubize igice cyacu mwatwaye, ibyo ntibishoboka. Hari n'agace gato burya kagiye kuri Tanzania nka Karagwe n'iki, ngira ngo hari ahahoze n'ahari mu Rwanda. Kuza ukabwira abo bantu rero ngo rwose ngo mwa bantu mwe nimutubabarire mudusubize ahantu, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Nta gihugu na kimwe uretse kugira ngo mwumve uburemere bwabyo, hari abajya bemeza ko inkotanyi zishyigikira Kabila bari bumvikanye ko Kabila azabaha ikivu gusa, ariko bashobora kuba barageze inyuma Kabila akabisubira akavuga ati nta gifu mbahaye. Niba umuntu mwari mufatanyije mukamushyira ku butegetsi ashobora kwanga akabisubira ntabahe ikivu, noneho uze umusabe n'intara. Ntabwo ibyo bintu bishoboka, ni ibintu bizasaba n'intambara. U Rwanda ruramutse ruruvuze ruti tugiye, kuko na n'ubu hari ibihugu byinshi bikirwana kandi birwanira ubutaka runaka. Hari Ubuhinde burwana na Pakistan barwanira agace kitwa Kashmir. Ni uburyo nk'ubwo ngubwo ibintu bishobora gusubiza. Wenda hazagera igihe cyo kuvuga ngo mureke mwumvikane, mureke mugire gute, ariko kuza ukabwira umuntu ngo nsubize ubutaka, ibyo bintu byose ibyo ni inzozi, ntabwo bishoboka. None ugifite ijambo Kagwigwi, wavuga guti uri mu bababajwe n'uko u Rwanda rwashoboraga kuba ari runini kuruta uko rumeze uku, none akaba atari ko bimeze, ariko waba nawe ubona ko n'uwagira iyo nyota yo kugira ngo abe yasubirana aho hantu, waba uri mu bemera ko byateza ibibazo kurusha ko byaba igisubizo, cyangwa urabona n'izo ntambara bavugaga abantu urabona bakwiye gutinyuka bakaba babyishoramo kugira ngo aho hantu hitwe ko habayeho u Rwanda? Nk'ibya bibazo bikomeye kuruta uko byaba igisubizo. Birumvikana, kuko nibyo nahereyeho mvuga, kugira ngo igice cyashyizwe kuri Kongo mu buryo bwemewe n'amategeko mpuzamahanga, cyangwa igice cyashyizwe kuri Uganda mu buryo bwemewe n'amahanga, kugira ngo aho hantu hafate byanze bikunze, birumvikana ko byateza ibibazo. Ariyo mpamvu naje no kuvuga nti ni ibintu byasaba intambara. Ariko icyo nkubwira ni uko ngewe nk'umuntu ukiri mfite akabaraga, bibaye ngombwa ko mu nyungu z'abanyarwanda u Rwanda ruteye kugira ngo rugarure aho hantu, ni uko naterura imbunda nanjye nkajyamo, kubera ko mbona igihombo cyangwa se mbona uburemere bwo kuba turi igihugu kingana urwara kandi twari igihugu kinini. Ikindi ni uko aho hantu usanga hanatuye abantu b'abanyarwanda, ku buryo usanga abo bantu akenshi rimwe na rimwe iyo ibibazo bibaye hari ukuntu bahita bigaragaza ko ari abanyarwanda nyine. Reka dufate ibi bice byo kuri Kongo, igihe cyose u Rwanda ruhanganye na Kongo, ba bantu n'ubundi uzasanga bidisitenze, bigaragaje, bitume n'abandi moko y'abandi bantu abanga, kubera ko nyine ntago bigaragaza. Hari uburyo bahita bigaragaza mu ndorerwamo y'u Rwanda. Abo bantu rero n'ibyo bibazo byabo usanga rimwe na rimwe badakundwa, bitwa abanyamahanga muri ibyo bihugu, nacyo ni ikibazo, ku buryo ngewe numva ko habayeho campaign yo kongera kuhagarura. Rwose ndi mu bantu bashyigikira iyo campaign, nubwo nzi neza ko hari ingaruka nyinshi ibyo bintu byagira. Ariko dufashe nk'urugero rw'ibyo bihugu byombi, igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Uganda, abari muri ibyo bice byigeze kuba byitwa ko ari iby'u Rwanda mu 1880 na kangahe, abo bose uyu munsi abari mu gice cya Uganda ni abanya-Uganda, bafite
ibyangombwa bya Uganda, ubwenegihugu bwa Uganda, kandi bakaba banishimiye ko ari abanya-Uganda. Dufashe nk'urugero rw'abanyamurenge, mu gihe abantu bamwe bajyaga bibeshya yuko ari abanyarwanda, abanyamurenge ubwabo bivugira ko ari abakongomani, bafite ubwenegihugu bwa Kongo, bishimiye ubwabo kuba ari abakongore. ubwo ngubwo ibi ngibi mu kanya Norbert Muhire arongera afata ijambo nawe agira uko bisobanura, kuko muri biriya bintu yatangaje hari aho mujya guhuriza, ariko ndagira ngo mutajya gutwerera, ubwo ntimwaba muri gutwerera abagande bibereye mu majyaruguru mu gice cy'amajyepfo ya Uganda, ni ukuvuga amajyaruguru y'ahahoze hitwa ko haba Rwanda. Ntimuri kubatwerera yuko ari abanyarwanda kandi mu by'ukuri ari abenegihugu bo muri ibyo bihugu bibiri. Kuba abantu bavuga ururimi rujya gusa n'ikinyarwanda cyangwa ururimi rw'ikinyarwanda bari mu kindi gihugu ntabwo bibagira byanze bikunze abanyarwanda. Kuki mwitsitsa kuri icyo kintu? Kagwigwi ndamukunda, nsaba hasobanure gato hanyuma twumve na Norbert Muhire icyo bisobanura. Sinzi niba bwana Murindahabi wari wamenya sitati y'abanyamurenge uko ifatwa muri ONU. Abanyamurenge iyo barimo babarura mu bihugu ibyo ari byo byose basabagamo cyangwa bahabwamo ubuhungiro, babita ngo banyamurenge banyarwanda. Impamvu bitwa abanyarwanda se ni iyihe? Irahari. Oya, ibyo ngibyo ndumva ari ikintu gishya utubwiye. Muri ONU oya, bo ubwabo bw'abanyamurenge. Yego, ndimo ndakubwira ibintu nabonye neza mfitiye gihamya. Nawe uzakore wenda rishirishe zawe. Iyo barimo bandika ubwoko bw'abanyamurenge bandika ngo banyamurenge banyarwanda. Narabibonye, uzabaza umuntu wese waba ari umuntu w'impunzi y'umunyamurenge azakubwira ko ari uko yitwa. N'abanyamurenge bakabyemera batyo, kuko abanyamurenge nge ko mpunze kubumva bavuga ko ari abakongomani, bo babyivugira batyo. Abanyamurenge nabo rega ni ubwoko, ni abantu benshi. Harimo abumva bakomeza bakitwa kubera inyungu runaka, hari ababona ko kwitwa abanyarwanda bibangamiye inyungu zabo, bityo bakaba bavuga bati n'ubundi ko turi kuri Kongo se kandi tutazagaruka ku Rwanda, kwitwa abanyarwanda ntibigukomeza kutwamburana na hahandi twari dufite. Ariko muri rusange ni ukubivuga kubera ko babona hari inyungu zabo zirimo zibangamira. Ariko abanyamurenge biyita abanyarwanda ku buryo hari benshi usanga bavuga bati twe turi abanyarwanda. Intambara z'abanyarwanda nibo baba mbere mu kuzirwana. Akantu gakomye ahantu birukira bahunga baza mu Rwanda. Ni ikintu kiba kiri natirere ku buryo kintu udashobora kugikuraho. Umuntu ashobora kubona wenda abagande, reka tuvuge nk'abagande nabo tumva twabatanzemo ingero. Abagande nabo kubera wenda igice Museveni wenda afite ubutegetsi, bantu bakaba bumva bafite umutekano, nta kibazo bafite. Ariko igihe hashobora kuza umugande agategeka, akaba azi ko babana ari abanyarwanda, kuko hari ubwoko bw'abanyarwanda muri Uganda bitwa abanyarwanda, ariko mu by'ukuri ni abagande. Bitwa abanyarwanda. Urakoze cyane. Igihe hazaza umuntu akavuga ati bano banyarwanda ni ikibazo, oya azaba babeshye, ariko kuko ubugande bwemera ko ari abanyarwanda, bwemera ko ari abagande. Ubivuze neza ngo bitwa abanyarwanda. Hari igihe hazaza umuntu avuga ati aba banyarwanda ubundi bugande bite byabo, agira uburyo inyungu zabo azishyira ku ruhande. Icyo gihe nikigera rero nibwo uzabona ko burya ni bugande hari ikibazo. Ariko kubera ko uyobora akomoka muri ako gace kabo, barisekirize, bafite umutekano urambuye, bumva bisanzuye nta kibazo. None se umbabarire guca mu ijambo, none ubwo yabashyize mu kuri koko, cyangwa yabashatse urwitwazo rwo kugira ngo agire bamwe mu banya-Uganda
abuze uburenganzira bwabo bwo kuba ari abagande ngo kubera yuko bafite iyo etiketi, iryo zina ryo kuba bitwa abanyarwanda, ariko mu by'ukuri imyaka itagira ingano, ibisekuru n'ibisekuruza baramaze kuba abanyayuganda. Ntabwo bibona nk'abanyarwanda, nubwo ntabwo bibona nk'abo mu gihugu cyitwa u Rwanda, nubwo bafite iryo zina. Abantu bashobora kuba byabatera kumva yuko ari abanyarwanda nk'uku nguku turi abanyarwanda, nubwo bitwa gutyo. Icyo kintu urumva hari ushobora kugiheraho kikaba urwitwazo rwo kugira ngo abe yanabashushubikanya abirukane hariya. Wowe urumva byaba bikwiye ko hagira umutegetsi uyu munsi wa Uganda wavuga ngo mwebwe mwitwa abanyarwanda muri ku butaka bwa Uganda, babandi bafite abasokuruza kuva mu myaka myinshi ya kera ari abanya-Uganda, kubera ko bafite iryo zina gusa, kuba yabashushubikanya, wowe urumva byaba binyuze mu kuri? Bwana Murindahabi, buriya ndagira ngo nkubwire ko muri Afurika kimwe mu bintu bituzitira, nta mategeko navuga ko arambye abanyafurika burya tugira. Ikindi kandi abanyafurika ibintu bihinduka bitewe n'ufashe ubutegetsi. Ndashaka kwereka ukuntu umuntu ava muri Afurika yagera i Burayi imyaka 5 gusa akabahawe ubwenegihugu, mu bantu bagaragara no ku isura n'uruhu ko atari abantu bawe, ariko imyaka 5 gusa bakabaguhaye ubwenegihugu. Mu gihe dufite ubungubu impunzi z'abanyarwanda zimaze imyaka igera kuri 30 zihungiye mu bihugu runaka kandi bya Afurika, izo mpunzi ukaba usanga ahantu ziba zirwa zijujubwa nta n'akangombwa zigira. Ibyo bintu birubanza ubyumve. Umuntu avuye muri Afurika ageze i Burayi mu bantu bagaragara ko nta n'isano bafitanye, imyaka 5 gusa bahise bamuha ubwenegihugu. Undi amaze imyaka 30 mu bantu basa nkawe b'abanyafurika nkawe, ntibamwemerera ko n'uburenganzira ubwo ari bwo bwose muri icyo gihugu. Abanyafurika rero nuko duteye. Ibyo kuvuga ngo hamaze imyaka 100-200, none se impamvu abanyamurenge birukankanwa n'iyi kandi ko bamaze imyaka myinshi? Umunsi se Museveni abagande bamwirukankanye n'urugero, bagahita bavuga bati n'aba bene wabo b'abanyarwanda. Ntabwo mvuze ngo wenda bizaba cyangwa mbyifuza, ariko ndakwereka ko muri Afurika ibintu byose bishoboka. Icyo gihe rero iyo ibintu bigeze aho ngaho bavuze bati dore ko abagande rwose baranabivuga ati Museveni ni umunyarwanda, mu gihe icyo kintu cyaba kibaye, ba bantu bitwa abanyarwanda kandi kavukire yaho bahamaze imyaka kuri bya bintu twavugaga byo kuba hari ibice byajyanywe hariya, bazahita bisanga bari mu kibazo. ubwo ngiye guhita mbaza Norbert Muhire, wenda nawe Kagwigwi ndamukunda uze kuza kugira icyo ubivugaho. Aho mu by'ukuri ntihaba haba ikintu cyo gushakira ibisubizo aho bitari. Ubundi ibisubizo ntibyakabaye ibyo, ahubwo kuvuga ngo ibyo twita imipaka, kandi koko hari n'abantu b'ibihangange bagiye babitekerezaho bakabona ko imipaka yakabaye ivaho bihereye mu karere bikazagera no ku mugabane wose wa Afurika, aho kugira ngo uyu munsi abantu babe babona umupaka ubabuza kujya guhaha ku buryo bworoshye, kujya kwerekeza mu bihugu bya kure ku buryo byoroshye, kugira ngo byoroshye ubuhahirane. Ibyo by'imipaka bikoroshywa, si byo byakabaye bishakirwaho igisubizo, kugira ngo niba no koroshya ibyo by'imipaka bibayeho, ushatse gutura hakurya i Bugande ajya guturayo ku buryo bworoshye, apfa kuba atagiye guteza umutekano muke mu bagiye guturana nabo. Wenda ahubwo ibisubizo bikaba byashakirwa muri izo nzira, aho kuvuga ngo hariya hahoze ari ahacu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo bintu byo kuba byateza intambara, n'abakunda intambara bakaba babonerwa urwitwazo, ibyo bintu ntabwo ari ibintu byo byaba bigiye
nubwo Norbert Muhire wavuga yuko ibyo ateganya ibyo yatekereje byaba mu nzira y'amahoro, wowe ukaba wanamubwiye yuko iyo nzira y'amahoro ntawayemera gutyo, ariko noneho ko n'iby'intambara abantu bazi ububi bwayo bakwiye kubyirinda. Ijambo ni ryawe Norbert Muhire Kagwigwaraza no kugira icyo avuga, kuki ahubwo umuti utaba wa wundi wo kugabanya za nzitizi, bya bintu by'ibyangombwa bidasanzwe bigoranye byo bituma abantu batabasha gutambuka ku mipaka ku buryo bworoshye, kuki atariho hashakirwa ibisubizo, aho kuvuga ngo nyamara ngo u Rwanda n'u Burundi byaba igihugu kimwe, nyamara abarundi bumva bafite igihugu cyabo batekanye bari no kwishakira ibisubizo by'ibibazo byabo. U Rwanda aho kugira ngo nuko rungana kuri abantu babanze bashaka ibisubizo by'ibibazo bafite uyu munsi, bakajya no kuba bakwikorera uwo mutwaro w'ibyo bindi wowe uri gushaka kubazanamo, batarabasha no gukemura ibibazo by'ingutu biri muri kariya gahugu gatoya keza ariko bashobora no kubanamo neza. Kuki utabanje kubabwira uti mubanze mukemure ibi bibazo mufite mu gihugu gito, wenda n'ibyo bindi ukazagira uko ubishyira ku meza, ariko wabanje no kubereka yuko hari ibibazo byihutirwa byo gukemura. Ngaho dutekerereze rero ukuntu wowe utekereza ibyo byo kugaruza aho hantu, kandi mu by'ukuri ahubwo abatuye muri kariya karere bashobora kugira uko babana, iby'imipaka babyoroshya, kuko n'iriya mipaka uvuga yo kugaruza ntibizatuma icyo gihugu cyavuka kibasha kugera ku nyanja ku buryo bworoshye, kugera i Mombasa ku buryo bworoshye, kugera ku bindi byambu ku buryo bworoshye. Urumva ko sinzi niba nabyo ubwabyo nta nubwo byakemura cya kintu mu gifaransa bita enclavement. Ngaho ijambo ni ryawe rwose, ushobora kuba ufite ukuntu wowe ubisobanura tukabyumva. Norbert Muhire. urakoze. Ngira ngo mbanze uwo muvandimwe Kagwigwi yari avuze ngo nagiye cyane mu bintu by'umwuka, ngo kandi atemeranywa nabyo. ndagira ngo noneho mumare impungenge, ngendere mu kuri gusumba kugendera mu mwuka, kugira ngo noneho tugendane. Nyuma reka nge mpere ku kibazo cy'abarundi. Buriya iyo ujya gukemura ibibazo ntabwo uhera, tuvuge urugero, ndaje muri ndahabi mukubise urushyi, ni ukuvuga ngo ntabwo nakabaye ngira nawe ngusubiza urundi. ni ukuvuga ngo ninjya gukemura ikibazo cyatumye ngukubita urushyi, ngomba kubanza kumenya ese ni iki cyatumye ngukubita urushyi. ni ukuvuga ngo ikibazo ugomba kubanza kugihera mu mizi mbere y'uko nkemura ibibazo Uburundi bufite aka kanya. Ngomba kumenya ngo ese Uburundi bwakomotse, ese bujya kuvuka bwavutse kubera iyihe mpamvu. Noneho namara kumenya amateka y'Uburundi no kumenya ikibazo Uburundi cyatumye Uburundi buvuka, habanza ngakemura icyo ngicyo. Noneho namara gukemura icyo ngicyo, habanza nkiyunga n'abarundi, kuko none abarundi iyo ntabwo wajyaga ngo umuvandimwe akemura ikibazo cye nanjye nkemura ikibazo cyanjye, ahubwo mushyira hamwe mukunga ubumwe. Mwamara kunga ubumwe ibyo bibazo mukabikemurana, kuko iyo muri abantu mufatanyije gukemura ibibazo byanyu biroroha cyane. Akaba ari muri urwo rwego numvise ko abarundi twabanza tugakemura ikibazo kiri mu mizi. Ikibazo kiri mu mizi ni ikihe? Ni uko umurundi yumva ko afite uburenganzira mu Rwanda, kuko mu Rwanda niho akomoka. Hanyuma yamara kwiyumvamo ko umurundi akomoka mu Rwanda, kandi ko ubu u Rwanda hafite uburenganzira, noneho agafatanya n'umunyarwanda mu gukemura ibibazo bafite bombi biri ku butaka bwabo bombi. Hanyuma nkaza ku kibazo cy'abanyarwanda bakatiweho imipaka bari ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Narabisobanuye ku buryo burambuye mu ibaruwa. Ni ukuvuga ngo aba banyarwanda bamaze imyaka irenga 100 ariko baracyakoresha ururimi rwabo rw'ikinyarwanda. Ibi ngibi bikaba byaratumye ubunyarwanda ari ubwoko bwemewe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo bwabaye ubwoko bwemewe muri iki gihugu, ntabwo byababuje gukomeza kwiyumvamo
mu Rwanda kuko n'ikimenyimenyi ntabwo bigeze bareka ururimi rwabo, nirwo bagikoresha. Umuco uracyari umuco wa Kinyarwanda, ntibigeze bawureka. Noneho ukareba ingaruka kugeza ubu ngubu bitanga, ubukungu bwa Kongo buhadindirira, abakongomani bapfa ndetse n'abanyarwanda ku rundi ruhande bagapfa n'ubukungu bwabo bukadindira. Ubu abanyamurenge baririrwa babarira inka, amazu yabo bakayatwika, ku rundi ruhande abanyekongo baririrwa bahunga, ibyabo bikangirika, abanyekongo baricwa n'inzara bafite igihugu kinini kandi gikize. Ntabwo rero kuba basubiza u Rwanda buno butaka bwarwo, ntabwo abantu bicaye hamwe, ntabwo bizaba ku buryo bw'intambara. Nizera ntashidikanya ko bizanyura mu nzira y'amahoro kandi bigashoboka, kuko byonyine niyo twava muri ibi by'amagambo turimo tukicara tukajya mu mibare tukabara abanyekongo bahombye ibiki kuva abanyarwanda bakwinjira ku butaka bwabo, abanyarwanda bahombye iki kuva bakwinjira ku butaka bwa Kongo, tukinjira mu mibare ifatika tukabara. Ntabwo byahura na kiriya gice cy'ubutaka kuba bagisubiza u Rwanda, ntabwo byahura. Urebye abanyekongo bapfuye inkomoko ari iriya ni benshi, abanyarwanda bapfuye ni benshi, ibyangijwe kuva mu myaka 100 ishize ni byinshi, ntabwo wabigereranya n'ubu buso buriho ubu ngubu. Kandi Bwana Norbert, ukaba utekereza ko Kongo izicera ikabwira u Rwanda ngo nimwakire buno butaka? Ndakubwiza ukuri kandi ndakumara impungenge. Ibintu byose ni ibiganiro, kuko nanone ku rundi ruhande ubu se ko Kongo ifite buno butaka, ubundi wavuga ko ibufite? Hari imitwe yitwaje intwari ihora iharwanira. Noneho ikindi kandi neretse abanyekongo, ubu se ko kuva ku bwa Perezida Mobutu ubutegetsi bwabo bwakorerwagamo bwinjiriwe n'abanyarwanda, urumva? Mbere ko kuva muri icyo gihe cyose ntabwo abanyekongo bari bigenga ngo bagire ubuyobozi bwabo buhamye, biyobore mu mitegekere yabo, urumva? Mbere ko bakwicarana. Icyo kibazo Kagwigu yarakomojeho mu minsi yashize, ngira ngo mu mwaka ushize n'uwawubanjirije, byajya bivugwa ko hari uguhwihwisa ko hari igihugu gishaka kwigarurira kariya gace k'iburasirazuba bwa barikanizasiyo ya Kongo. Ngo iki Kagwigwi? Barikanizasiyo, bavuga yuko mbese kariya gace k'iburasirazuba gashaka kwigobotora kuri Kongo. Ibyo bintu wabonye yuko byateye kumanjirwa, ntabwo byashimishije. Hari abakongomani bavuze ko bitabashimishije, harimo n'abo mu rwego rwa Kiliziya Gatolika mu rwego rwo hejuru muri Kongo. Ntabwo bigeze bahisha yuko ibyo bintu babigaye. Urumva, icyo ni igice gitoya. Wowe ibyo uvuga birenze ibyo ngibyo, hanyuma ubitwarira ahubwo n'icyo mise nibaza, kuki ahubwo wenda umuti utawo wo kuvuga ngo abantu nibaganire. Muzi ko hari abaperezida b'ibihanganye muri Afurika batekereje icyo bita Leta Zunze Ubumwe za Afurika. Ahubwo wenda kuki niba waratekereje kuri kariya karere, aho kugira ngo ugarukire ku kuvuga ngo abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ko bagira gutya bakagira igihugu kimwe kinini kuruta uko tubona u Rwanda, kuki ahubwo wenda umuti wowe ushaka gushyira ku meza ngo abantu bagire icyo bawuvugaho cyangwa bagire icyo bawubyaza, kuki ahubwo hataba wenda Leta Zunze Ubumwe za kariya karere k'ibiyaga bigari? Ese ntibyakemura ibyo byose uri kuvuga, aho abantu bisanzura muri ako karere kose? Juste najye wenda ntunganiye kugira ngo bigendere hamwe. Impamvu n'ibihugu bikibona independence bitihutiye kurwanira imipaka, bariya barideri bari abapanafricaniste bahise bashyiraho Union Africaine, nibo ku bwabo bagaragazaga ko imipaka atari ikibazo. Ariko uko bagiye basaza bakigendera bakagira gute, haje abantu batagifite iyo myumvire yo kumva ko abanyafurika twahawe imipaka, reka mvuge ngo twageretsweho
mu gihe bariya bumvaga ko wenda hagiye guhita hajyaho Union Africaine bakumva ko abantu bagiye kujya bagenda bisanzura n'ubundi bitazabuza umuntu kujya ku gice yumvaga ko ari iwabo, ariko ibyo bitekerezo byose byarasinziriye ibigihari, ahubwo nkaba numva wa mugari nawe yabimwe mu nzira kongera kubyutsa icyo kintu cya panafricanism, abantu bakumva ko ushobora kuva ukajya i Buganda, ushobora kuva ukajya muri Congo, ushobora kuva iyo mipaka ikaba ari imipaka imaginaire ariko itabuza abantu kwambuka ngo bagende. Ariko mu gihe ibyo bidashobotse, mu gihe wenda ibihugu bikomeje kuba nk'uko biri, mbona rwose uburenganzira dufite ku butaka bwacu bibaye ngombwa ko buharanira nabuharanira, nibyo nigeze kuvuga hejuru. kuko nka biriya bya yase bavugaga, urabona ko na Kongo yasabye ko yakwinjiramo, ukabona ko ari ibintu bikomeje gutekerezwaho no korohereza abatuye muri kariya karere, kuki nyine na mbere y'uko wenda hazabaho n'izo leta zunze ubumwe za Afurika, noneho habaho na leta zunze ubumwe za kariya karere. Ngaho Norbert Muhiru tubwire, si byo wenda byakemura ibibazo abantu babiganireho kurutaho kuvuga ngo hari abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo barashaka yuko bagarura igice cyose cy'abavuga urwo rurimi kikaba igihugu kimwe, kuko mwese muremeranya ko bitoroshye kugira ngo ibihugu bisanga mu ibyo bice byemere kurekura. ngewe rero ntabwo mbona ko bitoroshye, kandi ahubwo nkubwira ko mbona ko bishoboka. Ibintu byose ni mu mitwe y'abantu, kuba abantu bakwicara bakaganira ku mpande zose bakareba ikintu nakumaraho impungenge muri ndahabi. Ntabwo iyo urebye nonaha kugera kuri uyu munota, abanyarwanda twagizweho ingaruka, abanyekongo bagizweho ingaruka, abagande bagizweho ingaruka. ni ukuvuga ngo n'ubundi uwaciyemo abanyarwanda biriya bice agatwara buriya butaka bw'u Rwanda, icyo yari arimo arakora arakizi neza, kuko niwe cyunguye kugeza kuri uyu munota. Niyo mpamvu n'ibi ngibi turimo turakora, n'ibi nashyize hanze, nzi neza ko umuntu bizabangamira bwa mbere ni uwagize uruhare mu gucamo iriya mipaka. Uwa kabiri bizabangamira n'ubona inyungu akoreshejwe n'abagize uruhare mu gucamo iriya mipaka. Uwa gatatu bizabangamira kino gitekerezo n'udasobanukiwe ugendera ntabwo mu kigare, udasobanukiwe. Naho umuntu wese utari muri ibyo bice mvuze, umuntu wese ushishoza ureba kure, yicaranye n'undi, ashobora gushyira ibintu mu mibare, agashyira ibintu mu kijyanye n'umuryango muri rusange, umuryango, ku buryo umuryango usenyuka, akabona ko kuba biriya bice byava kuri biriya bihugu byatwawe bikagaruka ku Rwanda nta kibazo kirimo. Ndaguha nk'urugero. Icya kabiri, ikintu tugomba kumenya, bwaba Ubugande bwaba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni uko kuki batibaza impamvu nta munyekongo cyangwa Umugande watekereje kuba yafata ubutaka bw'u Rwanda. Ese kuki batibaza aba bantu bafashe buno butaka bw'u Rwanda bakabwomeka kuri ibi bihugu byacu, impuhwe bari badufite n'izihe? Icyo bita impuhwe nk'izabihehe. Ni izihe mpuhwe bari badufitiye mu kutwongerera ubutaka, kandi ari natwe dufite bunini? Ni ukuvuga ngo rero abantu turebe kure, twibaze ngo niba ndi Umugande, nibaze ngo kuki ubutaka nari mfite Ubugande n'ubundi uko bwangaraga bwarutaga u Rwanda, kuki ese impuhwe bangiye zatumye buno butaka babwomora ku Rwanda bakabunyomekaho nk'Ubugande ni izihe? Mbabarire nkoce mu ijambo bwana Norbert, urashaka kumbwira ko Ubugande buzicara bukavuga ngo dufashe igice, reka tuvuge wenda tubishyire mu mibare, kuko ni igice kinini gishobora kuba cyagera no kuri 30% by'igihugu cyose cy'Ubugande. Ugashaka kumbwira ko Ubugande buzicara bukavuga ngo dufashe 30% by'ubutaka bwacu, none reka tubuhe u Rwanda?
burya ukumva reyeroma niyo mpamvu turi gushaka gutandukanya inzozi ibintu bidashoboka kubivuga nta muntu utabivuga ibyo ngibyo ariko ubwenge bwawe buraguhereza ko Bugande bushobora kwicara bugafata 30% by'ubutaka bwabo bakabuha u Rwanda mu mahoro. ndakubwiza urabitekereza mu by'ukuri ukumva ari ibintu bishoboka, uri kwiganirira, uri gusenga, ndimo ndakubaza gutyo rwose mu buryo bwumvikana. ndakubwiza ukuri ibi bintu birashoboka cyane kandi hari ahandi zo byaba byarabaye ku buryo bwaba bugiye kuba ubwa kabiri, ku buryo hari igihugu cyicaye kigafata ubutaka. Ndimo ndakubwira ko intambara ihuje ibihugu imyaka n'imyaka bipfa ubutaka, ari abantu noneho n'amoko amwe, Abahinde n'Abanyapakistani bamaze imyaka barwanira intara ya Kashmir, Abahinde n'Abashinwa bamaze igihe barwana. None urimo urambwira ko iki gihe turimo muri 2021 cyangwa bizaba wenda na 30 ko igihugu kizicara kigafata 1/3 cy'ubutaka bwacyo kikagiha akadomo u Rwanda? Ibyo bintu mu by'ukuri ni ibintu utekereza ukumva reka niba urimo wiganirira, ariko ntabwo bigenda. reka ngusubize. Mbere y'ikinyejana cya 18 hatarabaho ibyo bise revolisiyo industiriyeri nta ndege zabagaho, ariko hamaze kubaho iterambere ry'inganda byatumye havuka n'iterambere ry'ingendo, bituma n'indege zibasha kubaho, n'aya mato akomeye abaho, n'imodoka zibaho, n'imihanda irakorwa. Ibi nkubwira nibyo bita ngo hari ibyo bita muri filozofi ibitarabayeho kandi bizabaho. Ni ukuvuga ngo ibi nkubwira bishoboka wenda ko nta wundi wabivuze nk'uko ndimo ndabivuga, ariko njye ni ibintu mfite icyizere 100% ko bizashoboka, kuko ngarutse ku gihugu cy'Ubugande, ubu se niba Perezida Museveni yaravutse nyuma y'imyaka isaga 50 igice ubutaka bw'u Rwanda bwometswe ku Bugande, ubu noneho se ko ayoboye Ubugande bwose aho kugira ngo ayobore kariya gace k'u Rwanda gusa, ubu ayoboye Ubugande bwose. Reba imyaka buyoboye. Ikindi kandi urebye inyungu cyangwa se ibikorwa abanyarwanda bafite mu Bugande muri rusange bwose birenze ubutaka bwa kariya gace. Ibintu byose ni mu biganiro, njye mfite icyizere, kandi nta nubwo ibyo mbabwira ari ibintu by'umushinga, ni ibintu byatangiye kujya mu bikorwa. Zirabarona zikirije ubutegetsi abo bireba bose, ndetse kontaktana nabo, turagerageza gushaka uko mvugana nabo, kandi nzi ko ari urugamba ruzarangira bigenze kuriya nabitangaje. Mbere y'uko ukomeza Norbert Muhire usobanura kurushaho, uwakubaza atese ubundi kuko burya buri bene gihugu bumva bikunze, banakunze igihugu cyabo, bumva bakirwanirira ishyaka. Niba abanyarwanda basubiza amaso inyuma bakavuga bati mu 1880 na kangahe u Rwanda rwari rugeze ku kiyaga cya Rwicanzige, u Rwanda rwari runini mu burengerazuba bwa Kongo ku buryo hafi ya cyose cyari icyabo, kugeza ku Ijwi hafi ya byose n'iki byose. Ariko uwabaza ati none se u Rwanda ko rwagiye rwaguka, ntihari igihe icyo gice bamwe bari kuvuga ngo cyakabaye ari cy'u Rwanda, ntihari igihe kitari icy'u Rwanda? Kuki naho ngaho cyometswe batavuga bati oya, hari igihe aha mutari muhafite, hari imyaka n'ubundi hari ahacu, kuko u Rwanda ntirwaremwa ari uko rungana. Urabyumva? U Rwanda rwagiye rwaguka. Hari abavuga rero bati mu ikubitiro n'ubundi ntabwo u Rwanda rwamye rugera ku kiyaga cya Rwicanzige.
icyo ngicyo urumva ko ni za mpaka zo kumenya, ntabwo bijya gusa no kumenya ngo ari ijya ari n'inkoko icyabanjije ikindi, ariko ahubwo byo binoroshye kurushaho kuko hari imyaka u Rwanda rutageraga ku kiyaga cya Rwicandiro, ari naho hari abashobora kuzana iyo arigima, icyo kintu cy'ikimenyetso cyo kuvuga ngo mwikabya namwe kuko n'ubundi rwigeze kuko kwaguka rugera, ariko mbere ntabwo rwahageraga. Ibyo ngibyo urumva yuko nabyo byagorana mu kwisobanura, ari nayo mpamvu mvuga nti ikizi iwawe ni ukuvuga uti ibintu ntibikwiye gukorwa mu ntambara, kuko abanyarwanda bakabaye bazi ububi bw'intambara, cyane cyane ko n'iyo burya umuntu yibwira ngo arayitsinze, sinzi niba birangiye cyangwa itazongera kumugarukira, ibyo ni ibindi bindi. Ahubwo nkibaza rwose nkumva wenda utagize icyo usobanura cyane ku bijyanye n'uko habaho politike igamije kugira ngo ibintu by'imipaka byoroshywe, yewe na leta na biriya bihugu bibe byakwishyira hamwe bikorere leta z'akarere k'ibiyaga bigari da, aho kugira ngo abantu bajye guteza amahari ngo hahoze ari ahanyu kuva ryari, mbere ko mutari munahafite. Ibyo nabyo nibaza abantu bakwibaza. icyo cyo nakigusubiza mu buryo nk'ubu ngubu, ni ukuvuga ngo ugiye gutekereza gutyo watekereza uti n'ubundi u Rwanda rwagarukiraga i Gasabo, kariya kaga Rwanda rwari rwa Gasabo kariya konyine, uti n'ubundi niko rwagarukiraga, ntabwo na Rwamagana ari mu Rwanda, ntabwo na Muhanga ari mu Rwanda. Ariko icyo nakubwira cyo abaturage bahuje ururimi rumwe, bakaba bari bafite ubutaka buri hamwe, ndetse n'ubu ubwo butaka bukaba bukiri hamwe, bumva nta mpamvu yo kugira ngo abo bantu batongera kwisanga mu gihugu kimwe nk'uko byakozwe, kuko no gutandukana ntabwo byakozwe nabo ubwabo cyangwa se n'abaturanyi babo, byakozwe n'abanyamahanga, abantu bavuye kure iyo ngiyo muri bino bihugu by'i Burayi. Hanyuma ku kijyanye no kuba abantu batazakora nk'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, icyo ni ikindi gitekerezo cyiza, ariko icyangombwa ni uko abantu bavuga ururimi rumwe babanza bagahuza ubumwe bwabo, hanyuma nyuma bakazatekereza no kuba bakwagura, noneho bakabana n'abandi bafite indimi zitandukanye. Urakoze cyane Norbert Muhire. Sinzi niba muri mwebwe hari abakurikiranye ngo mumenye za ngando ahanini zajyanwagamo abanyeshuri baba bagiye cyane cyane kujya kwinjira muri za kaminuza, ingando, amahugurwa y'ingando, sinzi niba mwaba mwarayagiyemo, kuko hari n'abakozi bo mu nzego zinyuranye bagiye bayanyuramo bakabigisha iby'amateka, ariko niba mutaranagiyemo mwagiye muganira n'abanyuzemo mukumva ibyo babigishaga. Bumvise rero kiriya kiganiro cyawe Norbert Muhire, hari abavuze ko hari ibyo uvuga bisa naho bigira aho bihurira n'ibivugirwa muri izo ngando nk'inyigisho. Ibyo byo kumvisha abantu ko hari ahahoze ari ah'u Rwanda, ko kandi rwari rukwiye no kuhasubirana, ko hari igihe ruzahasubirana. Hari ababivuzeho bamaze kumva biriya watangaje, kandi abantu bakavuga bati ibyo bintu nyamara ubwo se byakurura umwuka mwiza mu karere, ushaka guharira muri ubwo buryo. Nagira ngo mbabaze, ibyo bintu koko byigishwa mu ngando? Murabona mu rwego rwo kwigisha amateka, niba n'abantu bamenye ko koko hari igihe u Rwanda rwigeze gukora ku kiyaga cya Rwicandiro, ariko kuvuga ngo nyamara ni ahacu, koko ibintu bikaba byavuga gutyo ko u Rwanda rwari rukwiye kuhasubirana. Ibintu nk'ibyo turagaruka kuri cya kindi cyo kwibaza niba ku munsi wa none, ese hari n'undi ushobora kuvuga ati u Rwanda uko rungana kuriya, buriya ubutaka uko bungana kuriya,
ntabwo ubutaka buba butoya gusa kubera yuko wenda iyo bacishije bavuga ngo kuri kilometero karimwe hariho abantu 500 birakabije ni benshi, ahubwo wenda n'icyo ubwo butaka bwanabyazwa. Iyo abantu barebye nk'igihugu nka Israel, buriya ni igihugu gitoya, ariko kubera ubukungu bagiye bishakamo mu buryo bwabo, igihugu nk'u Rwanda nubwo ngubu hari abavuga ngo miliyoni zimaze kuba nyinshi, hari abavuga 12, hari abavuga ko ari munsi y'izo, abantu bakavuga ko bishobora kuba biteye impungenge y'uko abanyarwanda igihugu gishobora kuba ari gitoya kuri, ariko kubera uko bashobora kukibyazamo ubukungu mu by'ubuhinzi, mu by'ubworozi, mu by'inganda, mu by'ubushakashatsi, mu ikoranabuhanga, abantu bakaba bagera no kuri 1,30,000 bakibanamo kuriya, kandi mu mwuka mwiza no kubana neza nta bibazo bibayeho, aho gushakishiriza kuri ibyo bintu byo kuvuga ngo bagaruze hantu. Ndagira ngo icyo kintu rwose ugire icyo kivugaho, nari nkomoje kumenya niba ibyo wavuze hari aho bijya guhurira n'ibyigishwa mu ngando abantu bamaze kumenya, ingando zitangirwamo ayo masomo, n'abantu bavuga ko n'ayo mateka uburyo yigishwamo hari ibiburamo cyangwa ibituzuye bitangwa muri ayo mateka. Hari abarebye biriya watangaje bavuga ko hari aho bihuriye, nibyo sibyo? Narangije amashuri yisumbuye mu mwaka wa 2002, nta ngando nigeze njyamo mu Rwanda. Amateka y'u Rwanda nayize mbere y'umwaka wa 1994 mu mashuri abanza. Segonderi nayize nyuma ya Jenoside, ntabwo twigeze twigishwa amateka y'u Rwanda, aho nize amateka muri rusange, nta mateka y'u Rwanda nigeze niga. Gusa nize Ikinyarwanda, ururimi rw'Ikinyarwanda, imyandikire y'ururimi rw'Ikinyarwanda, isomo ry'Ikinyarwanda, ariko nta mateka y'u Rwanda nigeze niga mu Rwanda nyuma ya Jenoside. Nta kanunu wamenye ko ibyigishwa mu ngando, kuko nyine urumva nibajije niba ari abantu baba bahimba bavuga yuko babona bamaze kumva ibyo wavuze byose, biriya byo kuvuga u Rwanda rwagarukiraga hariya hakaba yari ahacu, yuko mu ngando ngo bafite ukuntu nabyo babinyuramo muri ubwo buryo. Hari abo ngo byahise byibutsa iby'ingando banyuzemo. Ushobora kuba utabizi. Reka muri ndabi ngire icyo mvuga. Buriya hari abantu muri iki gihe tuyoborwa n'amarangamutima gusumba kuyoborwa n'ukuri. Ni ukuvuga ngo uwo muvandimwe Kagwigwi namukunze yanyerurira arambwira ati ibintu by'umwuka ntabwo byemera neza. Ndavuga noneho tugendere mu kuri, umurongo dufate umurongo w'ukuri. Ese biriya bice byari by'u Rwanda? Ndabeshya simbeshya? Wampa yego cyangwa hoya kugira ngo nkomeze? Kagwigwi, icyo kibazo wagisubiza yego cyangwa hoya, niyo yonyine nshaka. Biriya bice byari by'u Rwanda ku buryo budasubirwaho, ni amateka azwi, ntabwo ari ibintu byo guhimba. Ntabwo rero ari ngombwa ngo mbe narabyigishijwe n'umwarimu runaka cyangwa se umwarimu runaka, ibyo ntabwo mbikeneye. Icyo nkeneye ni uko twemeranywa yuko biriya bice byari by'u Rwanda. Niba byari iby'u Rwanda rero, kuba byagarukira u Rwanda ntabwo ari ibintu bikwiye kujya muri diplomasi nyinshi, niko kuri kugomba gushyirwa mu bikorwa. Nta nubwo ari no kuvuga ngo ni ukubangamira runaka, keretse bavuga bati murabeshya ntabwo ubu butaka bwari ubw'u Rwanda, aho ho twareba twavuga tuti oke, ntabwo bwari ubw'u Rwanda, mubugumane. Ariko niba ubutaka bwari ubw'u Rwanda, nta yindi mpamvu butajya amaboko y'Abanyarwanda. Numva nta yindi diplomasi, nta bindi bintu byo ku mpande umuntu yatekerezamo, kuko umuntu ugiye gutekereza byinshi wasanga ugiye guta umurongo, kandi igisubizo ari yego cyangwa oya. none icyo nabivugaho, yego ijambo ni iryayo Kagwigwi, ndamukunda. ingando nazibayemo naziciyemo, kuko ntabwo umuntu yashoboraga kuva mu gihe cyacu, ntiwashoboraga kuva muri segonderi ngo ujye muri kaminuza
udaciye mu ngando. Ingando rero njye naziciyemo, naciye mu ngando aho bita Inkumba, kandi koko ayo mateka yigishwa donc mu ngando ukuntu ibintu byabaga bimeze icyo gihe ntabwo nzi ubu ngubu uko bimeze, ariko buri munsi hagiraga umuntu runaka uri buze kugira ibyo abigisha ku bintu rero byerekeranye n'amateka. Reka ubwo sinzi niba ngiye kurengera, ariko burya ngewe mu mboni zanjye uko nabonye, burya ingoma y'Abatutsi uko nabibonye cyangwa uko mbitekereza, ingoma y'Abatutsi ni ingoma ibabazwa, mbabarire kubivuga gutyo, ibabazwa no kuba u Rwanda rwaranyazwe, cyane ko n'abafashe ibyo bice nyine ni ubwami kameme. So kuba wararwaniye ahantu cyangwa wararwaniye ikintu, umuntu akaza akakikunyaga, wa muntu ahora yumva ko yanyazwe, nyine ko akwiye kongera kwisubiza ikintu yanyazwe. Mu gihe ntekereza ko hari ku ngoma y'Abahutu ibyo bintu bashobora kuba batabiha agaciro kabyo, ariko nk'uko navuze, ikintu cyo gusubirana ubutaka bwacu ni kimwe mu bintu bike cyane. kuvuga ngo kuba baratswe aho hantu, bo kwamburwa, kunyagwa, none se bo ntibari barahigaruriye bakahatwara abandi? Kuki icyo ngicyo cyo tutakivugaho? hariho intambara zo gufata ubutaka ahantu hose, ntabwo ari abanyiginya bonyine babikoze. n'ibi bihugu turimo uzasanga amoko yabo, hari amoko yari yarafashe igice runaka, ngira ngo nta muntu utazi ubwami bw'uwo bita Shaka Zulu, bwageze na hano muri Zambia mu gice mbamo. So ntabwo rero ari umwihariko wonyine w'Abatutsi w'Abanyiginya. Hariho intambara zo gufata ubutaka mu duce dutandukanye. Abaromani bigeze igihe bafata isi yose, bagera ku gice hafi bayobora n'Abayahudi. Abayahudi bari urimo uvuga uyu munsi, na n'ubu barimo bararwana intambara yo gufata ubutaka. Barafata Abanyepalestina bakabimura kugira ngo bafate ubutaka bita ko ari ubwabo. Ikintu ndimo mvuga ni uko umwuka cyangwa se ubutwari bwo kumva ko ikintu ahantu ubutaka wambuwe ukwiye kongera ukabwisubiza, ni uko ngewe icyo kintu kiri mu bintu bike cyane nemeranywaho na FPR. Ko bibaye ngombwa umuntu akambwira ati terura imbunda wongere usubirane u Rwanda uko rwanganaga, ngewe Kagwigwi, umuntu wese uzaba ufite icyo gitekerezo azaza ambwire nzaterura imbunda. Nari nguciye mu ijambo mu kanya ugira ngo dusobanurire neza ibyigishwaga mu ngando, niba hari aho bihuriye n'ibi ngibi turi kuvuga bishamikiye no ku mateka. Ayo ni amateka y'ukuri, kandi noneho afite, nge nahita mvuga ko afite n'umwihariko n'ingoma wenda y'Abanyiginya y'Abatutsi. Ni abantu, hari ahantu harwanywe n'umwami bitaga Rwabugiri. Hari Abanyarwanda bapfuye barwanira aho hantu, kugira ngo rero urwanire ahantu umunsi umwe abantu baze babe barahakwambuye n'imbaraga wakoresheje mu kuhafata. Icyo kintu ngewe numva ko abantu bafite umwuka cyangwa spirit yo kuvuga ngo ahantu ni ahacu, reka tuhisubize, nge uwo muntu nzamushyigikira. Nuko mbivuze ngewe nka Kagwigwi, bidakuyeho ko hari undi muntu wumva w'izo ntambara atazijyamo, ariko ngewe ku bwanjye Abanyarwanda twaranyazwe, tunyagwa igihugu, tunyagwa ubutaka. Bibaye ngombwa ko tuhisubiza nk'uko Abayahudi ubu barwana bisubiza ubutaka bwabo. Ni ibintu umuntu udashaka kubyumva atakumva, ariko biriya bintu bakora ni ibintu bifite inyungu kuri generasiyo zizakurikira. Bashoboraga kugera hariya muri 46, urumva Abayahudi aribwo bafashe kariya gace, bashobora kuhagera bagafata komini imwe yonyine, akaba ariyo bafashe icyo gihe. Ariko ubu ngubu nyuma y'imyaka ishize, iyo baba barafashe komini imwe, ubu bari kuba bagaya ati abantu batubanjirije bari ibigwari, ni gute bafashe akantu kangana gutya? Ariko na n'ubu baracyarwana kuko bazi ko inyuma hari amajenerasiyo azakenera ubutaka.
none se Kagwigwi, ndumva nawe hari aho ushyigikira Norbert Muhire kuri iki gitekerezo. Ubwo cyane ngubwo nka ndamushyigikira. kiriya gice gituyemo abantu biyumva nk'abanyayuganda batanifuza kuba bakwitwa ko ari abantu b'igihugu cyitwa u Rwanda, abo mu gihugu cya Kongo biyumva nk'abanyekongo batifuza kuba bakwitwa ko ari abanyarwanda, ko ari abo bafite ubwenegihugu bw'ubunyarwanda. Ibyo ngibyo urumva byakemuka bite? Ntibyateza ibibazo bwana Murindahabi, ibintu biroroshye, biri kiriya. Turimo turibaza ngo mu by'ukuri aha hantu hari aho u Rwanda, yego cyangwa we hari aho u Rwanda, amateka aranditse, ni ibintu bizwi ko u Rwanda rwambuwe ubutaka. Ibyo bintu rero iyo umuntu yambuwe, ni nk'uko umuntu aza akagusanga iwawe akakwambura inzu, abazayizamo nyuma nibavuga bati iyi nzu rwose nubwo yayambuwe ariko nitwe tuyifite, ariko ikibazo ni uko umuntu yambuwe ikintu cye. ese ni kuki umuntu atakwisubiza icyo yambuwe? Icyo ntemeranywaho na Norbert ni uko avuga ati twebwe ko rwose ngo hazabaho kuganira umuntu agusubiza ubutaka. Ibyo Norbert rwose ndaguhereje, nabyita ko wibereye mu nzozi, ariko icyasabwa kugira ngo aho hantu hagarukire u Rwanda, njyewe Kagwigwi nagikora. Uyu munsi ndabona dusigaranye iminota 10, wenda n'abadukurikiye nabo bifuza kuzatanga ibitekerezo, dushobora kuzashaka ikindi gihe rwose mutwandikire kuri iyi shene ya YouTube, mutubwire niba mushaka ko mufite ibitekerezo bindi byakunganira ibi, byaba ibyo kuvuguruza cyangwa kuganisha mu murongo umwe w'abari muri iki kiganiro. Twazafata ikindi gihe. Mu minota 10 isigaye ndagira ngo mbabaze mwembi, uyu munsi ikiraje ishinga, ikibabaje umwana w'umunyarwanda ni uko ibibazo bisanzwe muri kiriya gihugu gito cyitwa u Rwanda gisanzwe sibyo byihutirwa gukemura mbere y'uko mutekereza muri iyo mirongo noneho minini, ari nayo Norbert Muhire yagize gutya muri iyi minsi agatangazaho biriya byinshi yadusobanuriye muri make. Uyu munsi cyihutirwa si no kubanza gukemura ibibazo ndengakamere biremereye abanyarwanda mu gahugu gato kabo ariko keza, mbere y'uko mujya muri ibyo bindi byo kwibaza uko u Rwanda rwahoze mu myaka 100 ishize. Ndagira ngo aho ngaho ariho dusoreza uyu munsi, ibindi tuzabishakira igihe, ariko hari ufite ikintu ku mutima nacyo kivuga, ariko muri make ku buryo iyo minota 10 tuyikoresha neza. Reka tukumve Norbert Muhire niwe udaherutse. Yego, reka mite mbere yuko tuza kwinjira mu gusoza, wenda reka mvuge kuri ako kantu gato ngira ngo mite nongeramo. Hari aho wabajije ngo ese ubundi buriya butaka u Rwanda rufite ubu ngubu n'abanyarwanda bikubye na kangahe bari mu gihugu. Birashobokana cyane kuba abanyarwanda twashyiraho uburyo twubaka igihugu cyacu tukacyubaka neza ku buryo ruriya Rwanda mubona kuriya rwatunga n'abanyarwanda bagera kuri miliyoni 50, nabyo birashoboka. Ariko ibyo ntabwo bikuraho uburenganzira abanyarwanda dufite bw'ubutaka bwacu. Ni ukuvuga ngo abanyarwanda tugomba kugendera mu kuri, twagira ubutaka buto twagira bunini. Kuba ufite umutungo mwinshi cyangwa muke ntabwo bikuraho uburenganzira bwawe. Ndumva ibindi turagenda tuvuga buri muntu uko asoza, nta twakomeza. Urakoze cyane. None mbere y'uko nza kugarukaho Norbert Muhire usoza, Kagwigwi ndamukunda nsaba, urabona ikintu cyihutirwa uyu munsi ari iki? Ari icyo gutekereza kuri urwo Rwanda uko rwanganaga mu myaka 150 ishize, cyangwa ahubwo igikuye nuko uyu munsi abantu bakwihutira gukemura mu maguru mashya ibibazo biriho ku Rwanda tuzi gusa uko bingana kuriya?
mu by'ukuri ikibazo urimo ubaza urasa nkaho ushaka kuvuga uti ibi bintu by'ingano y'igihugu ntabwo ari ikibazo cyihutirwa, wenda hari kandi koko ni nabyo, hari ibibazo byinshi deje ubu ngubu abantu barimo bahanganye nabyo, ariko burya ibibazo nabyo biba birimo ibyiciro. hariho ibibazo nakwita by'ibanze, ibibazo by'imirire, ibibazo by'uburenganzira bwa muntu abanyarwanda bafite, ibibazo by'umutekano, ibibazo nk'ibi by'ubuhunzi usanga abanyarwanda barunze mu bihugu bigiye binyuranye. Ibyo ni ibibazo bikwiye gukemuka koko, ariko ibyo bibazo ahubwo ngewe iyo nitegereje neza nshobora gusanga bishamikiye kuri icyo. hari umuntu waririmbye ngo turamarana tubeshyabeshya nyanga amoko ngo kandi ari ishyari n'inzangano n'iki no gusangira bike ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo. kimwe mu bintu burya bibangamiye abanyarwanda ni ukuba dufite ubutaka buto, kandi nigeze kubivugaho, ari nayo mpamvu leta zabanje nka Habyarimana yari yaragerageje uburyo bwo kunegosiya na Zambia, akagerageza uburyo bwo kunegosiya na Tanzania, akagerageza uburyo no kunegosiya na Gabo. kubera iki ibyo bintu yari yarabikoze? ni uko yabonaga nyine ko nk'abanyarwanda, nk'u Rwanda, ikibazo cy'ubutaka ari ikibazo. Ikibazo rero noneho cyaje no kwikuba, naho n'abari hanze benshi nabo binjiye mu gihugu imbere. nubwo wenda hari na benshi bagiye hanze, ariko ikibazo cy'ubutaka cyo ni ikibazo kigomba kuzaremerera buri munyarwanda wese uzarutegeka. abo wajyaho uyu munsi uri hanze, aba bariho ubu ngubu, aba bari bariho n'abazaza, ikibazo cy'ubutaka n'abanyarwanda ni ikibazo kiremereye. ari nayo mpamvu nigeze no kubivuga mu kiganiro ubushize twakoze, buri munyarwanda ushaka no kuyobora u Rwanda ubundi yakagombye kuba agaragaza uko akemura cyangwa uko abona ikibazo cy'ubutaka. iki kibazo cy'ubutaka twambuwe, niba hariho kunegosiya n'ibihugu, hari negosiyasiyo ijyanye n'intambara. burya ngira ngo FPR uburyo hari ibintu byinshi nabivuze ntemeranywaho na FPR, ariko ikintu kijyanye n'ubutaka bw'u Rwanda bwanyazwe, icyo kintu ngewe rwose navuga ko FPR umurongo wo kugikemura yatanga ufite aho waba uganisha ku bisubizo. ariko ubanza aricyo cyonyine, nkurikije uko njya nkubona wandi kubanza ahubwo aricyo cyonyine mwumvikanaho. gishobora kuba aricyo cyonyine numvikanaho na FPR, ariko rwose icyo kintu ngiye urakoze cyane kuko utwumvishije ko niba hari ikibazo gikomeye mu bibazo u Rwanda rufite, ugaragaje yuko n'icyo cy'ubutaka gikwiye kwitabwaho cyane, ndetse uvuga ko kiri mu byihutirwa. none dusoza, Norbert Muhire, wowe koko urabona ibi uherutse gutangariza abantu nibyo bakwiye gushyiramo imbaraga, bibaza uko u Rwanda rwahoze mu myaka 150 ishize, bibaza niba bitari bikwiye ko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bose baba bahuriye mu gihugu kimwe, n'imipaka ikagenda ikaguka? wowe urumva aribyo bintu bikwiye gutekerezwaho muri iyi minsi, gushyirwamo imbaraga n'abanyarwanda, kuruta yuko babanza gukemura ibibazo bisanzwe muri kiriya gihugu gitoya tuzi cyitwa u Rwanda? kuri wowe n'icyo ubona cyihutirwa koko muri iki gihe? urakoze Jean Claude. nagerageje kubisobanura kandi nzanakomeza kubisobanura. ntabwo ibi bintu napfuye kubivuga gusa, bifite aho byavuye kandi hafite ishingiro. ni ukuvuga ngo ibi bibazo by'u Rwanda uko byatangiye ni nako bigomba gutangira bikosorwa, kandi ni ibintu ndi inyuma yabyo ngo natangiye kandi nzanasoza. nakwizeza abanyarwanda ko nabitangiye kandi nzanabisoza, kandi nkabisoza abantu bavuga ururimi rumwe bisanze mu gihugu kimwe, kandi mbirimo, kandi bizakorwa mu nzira y'amahoro bitanyuze mu ntambara,
ariko ko ikibazo mbivuge mbisubiremo cyabaye, ikibazo cyaje mbere nicyo kizaherwaho gikemurwa, nta yindi nzira, ntabwo ibibazo biri mu Rwanda ubu ngubu bizakemuka ibibazo bidahereye mu mizi ngo bigende bikemuka, hanyuma ibiri mu Rwanda ubu ngubu akaba ari byo bizasorezwaho. ese ubundi ntabwo nabikubajije neza, ubwo ni ubuhanuzi bw'Imana bwakujemo cyangwa ni iyindi yerekwa bidafite aho rihuriye? Ni ubuhanuzi bw'Imana. Nirinze kongera kugaruka muri ibyo by'umwuka cyane kugira ngo umuvandimwe duhuze tugendere mu murongo umwe, ariko ni ukuvuga ngo nemeranywa niko kuri mbona ko ntashobora kujya gukemura ikibazo cy'uyu munsi ntahereye mu mizi. Muri tuvuge iyo ufite uburwayi runaka ushobora kugira kanseri ku ino hakazamo kanseri, bikajya bituma urwara n'umutwe, ukagira n'iseseme, ukananirwa kurya. Ariko burya iyo unyoye ibinini by'umutwe birakorohereza, ariko iyo ushatse bujya kwivura uhera kuri ryano ukagenda bakarishiriza cyangwa bakarica bakarikuraho, bigatuma n'umutwe wawe umera neza no mu nda yawe hakamera neza ku buryo ugira apeti. Ntabwo rero navuga ngo niba urwaye kanseri mu ino ngo ndahita mpera mu kaguru kose ngace cyangwa se njye kukavuza. Ryano ni cyo kibazo, nuvuga ngo ibibazo ngomba guhera kuno nasanga rifite kanseri yarazamutse agenda nzamuka. Ni nako ibibazo by'u Rwanda bigomba gukemurwa duhereye ibyabaye imbere tugakurikiza kugeza ku bibazo biri mu Rwanda ubu ngubu. Niyo nzira yonyine kuri njye mbona izakemura ibibazo by'Abanyarwanda, kandi iyo nzira yaratangiye. Ubwo ndagira n'icyo nza gusaba Abanyarwanda mu magambo make kugira ngo iki kintu tuzabashe kukigendanamo kandi neza, kandi inyungu ntabwo ari izanjye gusa, ni inyungu za buri munyarwanda wese twifuriza ko yagera mu igihugu gitekanye kandi igihugu gifite iterambere. Urumva ko na ya mabarwa wayanditse mu izina ryawe uri umwe, ntubyumve nabi nimvuga ngo umwe rutoki, kubera ko niko bigaragaza, ni ibintu watekereje ubisinyira uri wenyine. Kuba utarafashe umwanya ngo urebe abantu bashobora kwibona muri uwo mushinga wawe n'iyo myemerere yawe y'uko ibintu byo muri kariya karere byakemuka, ubwo ntiwabihaye intege nkeya? Ntibyari kugira intege nyinshi iyo n'abo bose wandikiye, dore ko harimo n'ibihugu iyo bajya kubona bakabona ni umushinga, ni ibitekerezo bihuriyeho n'abantu barenze umwe, ari abantu benshi, wenda wari kugira abo ubona mugira ibyo muhuza, mpakagwigwa hari ibyo mujya guhuza. Sinzi wenda niba yari kubisinya, simbizi, ariko urabona ko wenda ntiwari kubura abantu bamuhuza, bikagaragara ko ari igitekerezo cy'abantu benshi. Ubu ngubu ni ikintu cya wowe wenyine wandikiye amahanga. Ubu akazi ufite nawe kugira ngo Abanyarwanda urebe niba hari n'ababyemera. Ntusa nkaho wanyuze iya bugufi, wari kubanza wenda kubitwara gahoro gahoro bikazamuka ari ibintu bishyigikiwe n'abantu benshi. Ngira ngo burya ntabwo ari ngombwa ko abantu bahagurukira rimwe. Ni ukuvuga ngo nahagurutse ndi umwe, ariko aka kanya mbonye umuvandimwe aravuze ati n'imbunda nayifata, ariko njye ntabwo urwo rwego ruzagerwaho. Gusa ndanamushimira cyane kuba ashyigikiye igitekerezo cyanjye. Wenda icyo tudahuza ni ukuba byagerwaho mu nzira y'amahoro, nicyo tudahuza, ariko igitekerezo aragishyigikiye, ni ikintu namushimira cyane. Ntabwo byari ngombwa ko njya guca mu bantu ngo mbasabe uruhushya cyangwa se mbabwire duhagurukane. Njye narahagurutse nk'umuntu umwe. Ni ukuvuga ngo inzira irafunguye kandi inzira iri ku mugaragaro. Kunkurikira ni uburenganzira bwa buri wese ubona ko agomba kunkurikira, hanyuma no kutankurikira nabwo ni uburenganzira bwa buri wese. Uzumva ko igitekerezo cyanjye gishyigikiye tuzagendana mu murongo, uzumva atagishyigikiye nta kibazo, azajya ku ruhande uko abyifuza, ariko uzumva ashyigikiye igitekerezo tuzagendana kandi tuzashyiramo kandi tuzagera iyo tujya. Urakoze cyane. Igihe twateganyije kirarangiye, ariko ibibazo byo kukubaza
impaka zo kujya ngewe ndumva zigihari, ndetse hari n'abo nari natumiye batabashije kuza uyu munsi. Nawe wenda hari ibyo wumvaga wasobanura kurushaho utaboneye umwanya, turaba dusubitse, hanyuma tuzongere gushaka umwanya, twongere tubigarukeho. Na Kagwigwi ndamukunda, nsa nkaho namutunguye, ariko nubwo yari yabashije kumva kiriya kiganiro, hanyuma abantu bazongere baganire barebe niba ibi bintu ari inzozi koko zishobora no kuba zakabyo, cyangwa niba ari inzozi gusa birangiriraho. Kuko wumvise ko ibibazo mbaza ngaragaza ko hari ibyo mbona bidasobanutse ahubwo bishobora guteza ibibazo. Ubwo rero akazi uracyagafite ari kenshi. Kagwigwi ndamukunda, hari akantu ushaka kongeraho mbere y'uko dusezeranaho? Yego rwose, hari akantu ushaka gusorezaho kagufiya, ndahina kugira ngo ko turi mu gusoza. Uyu munsi FPR iramutse ivuyeho hakajyaho ubundi buyobozi, abanyarwanda bari hanze bagataha, umuntu wese wayobora u Rwanda yagongana bikabije n'ikibazo cy'ubutaka, yagongana bikabije no gusaranganya abanyarwanda uko bangana n'ubutaka buhari. Icyo kintu ndagira ngo abantu babanze bacyumve neza, bumve ko ikibazo cy'ubutaka atari ikibazo kireba kanaka, kuko buri muntu wese uzayobora u Rwanda agomba kugongana nacyo. Hanze byonyine habarwa miliyoni z'abanyarwanda, mu gihe n'abari mu gihugu ubwabo ubu ngubu usanga n'abavandimwe birirwa barwana kubera amasambu. Icyo kintu rero kijyanye n'ubutaka ndagira ngo mbwire abanyarwanda ngo bagitekerezeho, batekereze uburyo cyakemuka, cyane cyane abanyapolitiki. Niba ari uburyo bwo kunegosiya n'ibihugu nk'uko Habyarimana yabitangiye, ibyo bintu bikorwe. Ariko njye navuze ngo mu gihe nta yindi nzira ihari yo gusubizwa ubutaka, kandi hari ibihugu duturanye binini bya rutura bifite abaturage bake, njye ntago nakwicara ngo nzarebere ko tuzakomeza kurwanira mu kantu kangana urwara, dufite ahantu twanyazwe kandi ibihugu bihafite ari binini, bifite ubutaka bunini bwo gupfusha ubusa. Nibiba ngombwa ko habaho campaign yo gusubirana ahantu twatswe, ngiyo campaign umuntu wese uzumva ko ankeneye nzayitabira. Nicyo kintu navuga mu gusoza. Icyo ni igitekerezo cyawe Kagwigwi ndamukunda. Nsaba ndizera ko mu badukurikiye hari abazaza rwose gutanga ibitekerezo, kugira ngo abantu baganire, bajye impaka, maze habe hagenda haza urumuri rwerekana inzira yaba nziza, aho kugira ngo haze cyangwa hashakishirizwe mu buryo bushobora guteza ibibazo kuruta kubikemura. Ibyo byose byashoboka ari uko abantu babiganireho bakungurana ibitekerezo. Norbert Muhire, wakoze cyane kwitabira buno butumire, kuko hari ibyo nyine twakubajije wagomba gusubiza, hari ibyo nawe wasobanuriye abantu. Kagwigwi ndamukunda, nsaba wakoze cyane nawe rwose kuza gutanga ibitekerezo byawe. Abandi namwe nyine mbisubiremo, ibitekerezo byanyu birakenewe, kuko ni byiza ko abanyarwanda babona umuti w'ibibazo, kuko ntabwo akaga si ibibazo, ahubwo akaga ni ukudashaka umuti mwiza w'ibibazo. Tubashimire cyane rero namwe abakurikiye iki kiganiro. Ahasigaye naho mu minsi ya vuba, ibihe byiza kuri mwese. Mwakoze cyane.